sinye sheke ngo ngo igikondo yibi igisenyi y'ibihumbi 300 ngo mugabo ngo musanga ngo muri rabamba gisenyi ngo mugabo gasanga ngo wande sida ngara kwambura ngaguha zeni nako cyo kero ngura nyiravye icyo kiborgi cyo kinyongo ngo ariko Jackie aratubwiye ngo niwe wakuzamuye ngo niwe watumye imenyekana ngo mu bintu byose nsobanurira haya haya yego dekana nawe ukuru gifta choga panati aya tere na tozo nago muhuje ikiciro none se ikibaza cyaba ari amafaranga cyangwa we na mwapfuye wenda ukuntu yabateye ukuntu yabameze yakubye arangije aramururiza kwa kundi babatera comment urabitawe kumwishyura ifoto hanze umuntu akayiteraho comment cyero noza zindiza mbere atari ubu ngubu banamugorotse yego anyandikisha indi nimero ndamugatse urashaka iki bintu nibyo aravuga ngaraje ngo ganyereke icyari cyo urumva ndamugatse ati mani bigaragaza nge ntago ntinye umwana w'umuntu bintu nkibye nyine yego birangije mba ndamugorotera kuri iyo nimero yindi none ari kuvuga buryo kingo ya my pass y'ikigabo ngo ibihumbi 300 ngo my pass ngo ibihumbi 300 iriya mbwa y'umuswera nyina yafite connection y'umuntu muzima byibura dore n'ubu turi kumwe Jackie reka nkubwire sibyo ni Aisha uranzi sibyo nabonye utajye uvugira nyiramivumbi kumufumba niba yabimbwiye nkavuga reka ngo uhamagare mu kiganiro mvugisha ukuri nawe navugisha ukuri yego ndi kukumva sheri reka kumvugiramo niyo muri mu kiganiro ngewe nange interview noneho yibuntu mutaranyishiye noneho mbabwiza ukuri iyo mbwa nta n'ubushobozi ifite bwo kumamagara ku buryo ki yamereza na haya haya isaka wumvishe twako isaka rimwe isaka baye mbwa yobatse yokarabi wabo hasha umva vuga isiaka vuga egera hano uvuge ko nasabye ribu kigukurikirana burese ko nasabye ribu kigukurikirana kuri Twitter buracyatukana umva Wambora cyiki nimba nabwo bagize yarakubratse kugira ngo udashira baratse gato uri kumwe kabavuga ne kumve cyo kwa dufite isiaka na mukobaza fite nabwo fite cyano yavita nasabye ari biko gukurikirana titanga itangazo umuntu uzongera gutukana bazamufu ngaho uzongera wambara ubusa buretse bivugiramo ngaho uzongera wambara ubusa turyamana wewe waryamana nanjye wewe nakwemera wewe kuryamana na bakamaro ngiye ndyamana nanjye nishwe nitabe basketi bakamaro uryamana n'inzererezi zose ngiye twaryamana ngo urifatuma wowe Naga njye akuzanya imihanda njye na Tibreze. Sinakuza mu mihanda na Tibreze. Jackie vugisha ukuri vuga uko byagenze vugisha ukuri. Ni akira umuntu kubeshya vugisha ukuri turebe. Umva burese gato. Oya navugisha ukuri. Namwe abanyamakuru mujya mutubeshya. Urashaka kunshira muri iyo sida yawe se? Urashaka kunshyira muri sida yawe? Urashaka kunshyira muri sida yawe? Ntabwo Jackie afite. Buretse. Aya. Nimba nawe. Nimba barakojejemo. Nimba barakojejemo kwa Jackie. Nge simpamya ko aya arwaye mana. Ntabwo Jackie arwaye sida mana. Aya. Ya kuri Kigali ni yuzu mbi kiganiro. Aya singize ngo zamo pe. Ariko simpamya ko Jackie arwaye. Nimba barakojejemo. Nawe wamutinye. Jackie arangutse kugana ibya danje. Buretse Jackie arakwemeza yaragukanze. Yaragukanze imbona muvugira. Wavugisha ukuri. Nago ndi kumuvugira. Kuko nge na bimenyetso nabonye arwaye sida. Nago nigeze kumuvugira. Wewe wamurangiye
arinye bakajya kwipima arakire arakupye zibres arakanyinya arabizi ese nyine shira mikoro nago asinze nago Jackie asinze ngo nuvugire hano we muti Singe wakuzanye imihanda cyo kuri Kigali News ikiganiro cy'amera taramenya kwambara. Ndabesha ya sheke ya trois sora yo tiri. Abantu badafite discipline babatumira gute mu kiganiro. Abantu badafite discipline gute. Ubwo rero namba igiye kuba hagati yawe n'uyu. Reka twumve ibyo Jack adusobanurira. Sobanura. Ya sheke barayo tiri akabyo nkubaza ni yego cyangwa ni hoye. Ni yego cyangwa hoye. Yes, reka nongere ngo reze ikaze wakoze subscribe kuri Kigali Magazine umunsi ku munsi gatanu kuri gatanu. Miri na yitwa T Bless nanone T Boy T Bisweke Baddest Body Baby mu class ya Kuba by the top ambassador sound the machine of the mic Lizzo Lisa your blessings ya Kuba ba. Eyo mbabarira. Hi. Iyi fasha kureyo. Amabure nyina. Amabure nyina. Babarira. Mana wane indo. Uretse gato uyu munsi ngira ngo murabona ko ni show tugiye gukubita hangaha y'abantu babiri ngira ngo imbere muri ho murahabona bita souvenir ndetse n'uwo bita Aisha Queen of Beach ariko akagaruka ati Queen of the Beach man wemba bari rumunya makuru yo kakanye Gendi Queen of the Beach nabyuzise. Narinjise ngurabiye Queen of the Beach man. Sinakuya kana. Ako maze mitsi mbona uri mu bibazo byinshi na ba Jackie nabandi undi VIP zanyu. Icyo kintu cyakuye kubaza ibyo bintu akadusha. Rumva ngiye we arukunjya ndebaho nkavuga ati undi sister abaho. Iri anjije noneho banandabuye ko irwaye HIV. Show us. Tugire buryo amanyamakuru tugire buryo none ugezaho umutinyu ukavuga ati yarwaye cyane niyo wabimbwiye yego isiyaka cyangwa kundi ruvugisho kuri yakubwiye ngo amurangiye ngo kwape ngo y'ibihumbi ngo 300 manager isiyaka manager cheke churo niba ari cheke chua niba ari yarakubwiye ngo yarambiye ngo arwaye sida uri kumva ngumva ngo yamurangiye kwape abantu batayizi nyine nirinye ngo wajya guhura n'umuntu nyine ari we waduhuje sibyo ngo yamurangiye kope karangije ngo uwo mujamanga sanga rwa isiga ese yakana byarazi yabikoza bizi isiyaka ngo ntabyo yarazi urumva ngahubwo bari ipimye ngo kumwe ngo babashaka gukoreza haho nyine bata bakubita ngo bata bakubita bakubise ngo asanga mama yakarwaye isida none se bwo babikoze gute kandi baramaze kubona already nyine ko ayirwa oya rukuntu mubikora sibyo mwese mwizeranye mwabanje mwipimye mugategereza ibisubizo mukaheta mubikora mbere y'ibisubizo baca umugani ngo ikiganiro kirabonetse wowe ubwawe uzanye ibimenyetso by'uko Jackie arwaye HIV gasi bwo abantu benshi ashaka ko amafoto y'isiyaka aranyihe aye kibaza abantu benshi ashaka kuvuga ati buriya nuko wenda bafitanye beef bafite ikintu kumusebya ibintu nk'ibyo ufite ibimenyetso byerekana ko ufitanye nawe nta kibazo mfitanye na Jackie sibyo ufite mo beef yuko umwari w'amwana ushaka kuba gutwara abagabo cyangwa wenda muhura muzindi ndazimye ya amafoto ashyira hanze mama jya none ngendazimye mbabari mbwire niba twikanye ndazimye uko umuntu ugiye kuzimya umuriro abarenze none ngenzimye umuriro mfite ibimenyetso muri aka kanya twifashe tugahamagara isiyaka kuri telefone ibyo bintu yabyemeza kwihakanye waba utari muri babandi bavuga ngo babunza amagambo ni mu muhamagara ikibazo nuko wenda urumva isiyaka turamwuba hano umuntu wubatse ufite urugo urumva kandi ibi bintu ntabwo tuba dushaka kuzanamo abantu ibiki n'ibiki hari icyo wenda byahungabanya umutekano ugira nomero ze se twebwe nazo dufite urazifite isiyaka ni umupaparazi tukamubaza ati se ko ari inkuru kuvugwaho bimeze uko nuko ubundi bimeze bite se nibyo sibyo
ukabimwemeza ati bimeze uko bimeze uko bimeze ngiye ndashaka ko mumuhamagara sibyo nkamubaza nkamubwira se Jackie ko se yakari kumbwira amagambo ya naya kise yakagiye kugushyira hanze ngo ngo amagambo ya naya ngo urwaye sida kuko urayirwaye ngiye mumumpamagarire Jackie mbemubaze Nambara yanyu rero nambara yawe na Jackie nambara yawe na Jackie walaye icyarutagwa nambara yawe n'abakecuru bigenda bite mugore ibyanjye byo byinkondo byihorere sivyo byanzanye hano urumva rwihorere none turambye ari kintu mbamvugana nawe souvenir nawe komanda weka bajama bitamo ngo ngwiki cira biraru ubwo se wabinkora ayi wabinkora no kubyanga Nu am bine. Urugua magara jacirero. Muhammadar. Deși acum zâmi unde agatia o naiac unde îți nu mupa chania. Ucomese mura va copga urona muri mucigero chimge mura angana sibio. Jeni bazi ceva zo mupa hanim. Nu am bine chira. Nianga da angajiti na hanses. Wap. Nu nes. Nu nesse. Așa cum abi cora. Ashobora kuba bikora afite izindi nyungu runaka wenda bimwinjiriza bimutunga bimwikirira inzu yavuze ko amutunze ayo makuru afata bakora nabe kumfata tu nabe kumfata kuri telefone ndamufata amafoto yasohora yavuze ko ngamutunze ari amafoto bari gukora mwetse ka batunze nabandi bantu benshi eh no gusanga ari abantu afasha kandi abinyije mu kusora amafoto nkabaya kane batunze kuko buraya kana bakunda amafoto yiwe yambaye ubusa yego kumfata Yama magazi yanjye. Aya ariko sari kibazo mfitanye ku kandi ya. Oya yagiye akesha amazi kundi mu kiganiro ariko uri karaje. Kunda itenye cyane message cyangwa itemo magara. Ariko nubundi ndaje nubundi ndaje kaze mu hezi message abwiye ati hamagara mpamagara tuvugane. Man, seriye ngiye mbona beef z'aba bantu ati abantu. Eh? Ngiye bugame byaratanye no bati wasanga ari bya bindi byo. Mwitabe wumve. Ndahita muhereza. Ala. Agariyo ari buguhamagarire n'uri buhamagare wese hose arahamwe ariko se ari inkuru mane nagiye mbona nuko nagiye mbona umwanya wo kubikubazaho none turi kumwe wowe na Dumba undi VIP nge njya nkuri rega ndagukukena kuko ndagiye ahubwo wishinzwe iki kasuko eh kasuko kasuko niro musi yakoze kuri abajama ndabitiranya byatari ngira nyine ushinzwe iki uri sister wanjye ngomba sister wa ukeneye kumenya iki se wowe na gasuku bimeze bite ari bimeze neza nshaka kumenya ese ibintu mba mbona nibyo kuko nise kwa na story uvuga ngo arahantu amwikirenga ibicuka n'iki n'iki ngo byamuraburije oya nibyo nibyo Ibyo wana si pranka ni. Eh ngo ngushaka ngo kuko naje ndi Jackie. Naga ari pranka ni. Naje ndi Jackie. Jackie yaraje aravuga ngo nimba ari hite ndaye guhaya mbona muri ahantu babahuje. Nimba ari hite arayimpaye. Asubundi buraje akakurusha hite tubigishije ukuri. Bura akurusha hite. Wowe nashaka ko yaraje mbere ako se kuza mbere ariko kugerayo. Wa muganye. Njya mbona abaye nahe imbuga hose wakubise. Ese bura ndi gukubaza njya mbimenye. Kuza mbere siko kugerayo. Niba ari n'umuntu ukunzwe cyane ni njyewe. Kurenza amafoto Jacka Kiranzi yambaye ubusanga ibiki ngo bamukunda ariko niba ari n'umuntu ukunzwe cyane. Ese ubundi reka nkubaze. Ukeka ko impamvu wenda yaba bikora ari ukubera ayo mafaranga cyangwa wenda n'uko akuntu umuntu aba yifite mu buraya runaka. Ati mani n'ubu bwakazi bunuka ibibazo. Ese ubona uratukana ugakabye. Ese ubwo urumva uburi gusesereza. None ndi kuvuga nyine urumva Jackie yaraje abantu baramuze ese ahana ageze acyakeneye indi hiti nabo barakuzi niyo mpamvu ndi kuvuga ngo noronge niba banzi sinkikeneye kumusari kuko ibyo narabirenze ni nayo mpamvu aka kanya utafata umwanya kugira gute kumu vuga ahubwo yakuvuga ikintu cyerekana ko umuntu umurenzeho namwe ngiye umubonera waravuga ukareka noneho ubu ngubu sha man Uretse ko harumo mbajije pese. Namwe ku mugaba share ama bamuduhisha isha mwaho rero. Mbajije sibyo. Mwaho rero ku mugaba ro promo horira yo. Makari cyo mu. Muriye yo kuko muri mwese nta numwe ntinya. Nabibabwira uri kumva? Ko muri mwese nta numwe ntinya nabibabwira ko ibyo mvuga byose nta mugozi mu nyambika mu mujosi ngo njye kuvuga. Uri kumva? Nta nuntera ubwo abangu mvuge. Muri kunyumva gisinkeneye kumusari kuko ibyo narabirenze ahubwo sibyo niba yarasabye imbabazi aya matiku yanyu ya buri munsi byatewe ni nabonye nayi iki wari wambaye sharia ndaya muragwira akuraga kumwitaho umuntu umwanya muri nini muri wowe
sinamu umwanya muremure niti bresi wabinyeretse ngo yambaye ubusanzwe akize cyane rwose arahita yifatira ndayizi ko ushyira kuri mikoro rwose mu kuzana neza cyizo soundi y'ubutya ndi muvuga ni fresh ngo utumubwira ati nayi ateko abakunda ndashaka kumenya kuri kandi atayifata yanze kwifata hano Jackie Bitter. Sawa. Umeze neza? Eh. Ni Aisha. Eh bite. Meze neza. Sawa. None se. Eh. Nashaka kukwibariza ratashu. Eh. Ibihumbi 300. Urikumva? Ngo noneho umurangije umugabo arakubwira ngo murakoreraho. Arakubwira ati nta kibazo umugabo arakubwira ngo ngo turabanza twipime uramubwira ngo it's okay kuko hari siko ntacyo urimo wikeka ngo naho umugabo aranjije abona gufite HIV rero njye nashaka kubyimenyera biri seriye kuko nibyo cyangwa sibyo none se ko mubaze iki yakagiye mnavuganye nawe ryari igeze wabwira n'igihe twavuganye ego ko afite n'amafoto ibintu byose pe ari kubyerekana yakwenge isoko bya risawa cyane akabitanze tukabireba ko bya risawa nange ubwo nibyo nkeneye kureba kuko njewe niba njewe isyaka narigeze gushyira ifoto hanze kera ibyo cyashize akamuriza nyine akamuriza nyine byandibye by'abantu n'amagambo yego mana ma interashize naho ugura amayinite rotebless ugura amayinite ariko yarakiri kumusobanurira twumva ngo dindi se dindi sobanuri iki ariko akundi batanga amayinite y'intuzi rero turajure amayinite arashije nikumwe ugura pack indi tararangira cyangwa mumbabarire mumbabarire amayinite arashije ariko kumubwira ati kanaka gukena ukiboye oya amayinite ashize sibyo jack ari kwisobanura reka twumve ko ni siyaka yamusebeje nibwirira Sheri arangije aramururiza kwa kundi babatera comment urabiwe kumwishyira ifoto hanze umuntu akayiteraho comment kera noza zindi za mbere ataho ubu ngubu banamugorotse yego anyandikisha indi nimero ndamubwira ati so nshaka iki bintu nibyo aravuga ngo araje ngo nganyereke icyo ari cyo urumva namubwira ati Imana ibigaragaze njye ntabwo ntinye umwana w'umuntu bintu nk'ibyo nyine yego birangije mba ndamugorotseho kuri iyo nimero yindi none ari kuvuga buryo ki ngo yampaye pasi y'ikigabo ngo ibihumbi 300 yaguhaye pasi ngo ibihumbi 300 iriya mbwa y'umuswera nyina uriya yafite konegisiyo y'umuntu muzima byibura dore n'ubu turi kumwe Jackie reka nkubwire sibyo ni Aisha uranzi sibyo nabonye utajye uvugira nyiramivumbi kumuvumba niba yabimbwiye nkavuga reka ngo uhamagare mu kiganiro mvugisha ukuri nawe navugisha ukuri iyo ndi kukumva Sheri reka kumvugira none muri mu kiganiro ngewe nange interview none yibuntu mutaranyishiye none mbabwiza ukuri iyo mbwa nta n'ubushobozi ifite bwo kumamagara ku buryo ki yamereza na haya isaka wumvishe siyakabaye imbwa yubatse vuga isiyaka vuga egera hano uvuge ko nasabye ribu kigukurikirana burese ko nasabye ribu kigukurikirana kuri Twitter buracyatukana umva wamboroke iki nimba ntabwo wagize yarakubrotse kugira ngo udashira baratse gato uri kumwe kabavuga ne twumve cyo kwa dufite siyaka na mukobaza fite nabwo fite cyano yavita nasabye ari biko gukurikirana titanga itangazo umuntu uzongera gutukana bazamufunga ngaho uzongera wambara ubusa uretse bivugiramo ngaho uzongera wambara ubusa turyamana wewe waryamana nanjye wewe nakwemera wewe kuryamana na bakamaro ngiye ndyamana nanjye nishwe n'itabi basketi bakamaro uryamana n'inzererezi zose ngiye twaryamana ngo urifatuma wowe Naga njye akuzanye imihanda njye na Tibreze. Sinakuza mu mihanda na Tibreze. Winde se na ushora.
Jackie vugisha ukuri vuga uko byagenze vugisha ukuri Nihakira umuntu kubeshya vugisha ukuri turebe Umva burese gato Oya navugisha ukuri namwe abanyamakuru mujya mutubeshya Urashaka kunshira muri yo sida yawe se Urashaka kunshira muri yo sida yawe Urashaka kunshira muri yo sida yawe Ntago Jackie afite Burese aya nimba nawe nawe nimba barakojejemo nimba barakojejemo kwa Jackie Je si mamya ko aya rwaye mana Ntago Jackie rwaye sida mana aya Ya kuri sigare ni yuzu mbi kiganiro. Aya singize nkoza mu pe. Ariko simpamya ko Jackie yarwaye. Nimba rakojejemo. Jackie wa mutinyi. Nawe wa mutinyi. Jackie nako tuzani bya danje. Buretse Jackie yarakwemeza yaragukanze, yaragukanze imuna muvugira. Wavugisha ukuri. Nako ndi kumuvugira. Uko nge na bimenyetso nabonye arwaye sida. Nako nigeze kufugira. Wewe wamurangiye rinye bakajya kwipima arankire arakupye zibres arankinye arabizi ese nyine nabana abanye mpamagara ese njewe nago mpamya ko ibi bintu ari byo buretse gato yewe nasabye ari biko yakurikirana Jackie nasongera kwambara wenda kwambara cyo dupfa buretse gato busabye wenda buretse gato buretse gato buretse gato kwambara ubusa wenda aho ari uku uyo we kiganiro nimuvugiramo ndagenda we Jackie Umva nkubwire No kuri Twitter mukanda ndashimira Ribu ko yaba umva Ya sheke yotireye igisenyi Yasenyi umva Ako munsi nyamabanga. Ya sheke igisenyi wariyo tiri. Uretse gatariko. Kaya maratubwira n'iki Burundi na kampa. Ya sheke igisenyi muri rabamba waragize araninya ati breza kiri. Naga gutinya naga gutinya. Naga gutinya. Muhamagara. Nina wicare hano ni network. Arakubwira ngo icyo wike. Wena wicare wike. Nago yigize amabza. Nago yigize amabza. Isiya. Nago namufuga nabi sibyo nago cyakina itonde ndikubibona reka nyishiraho parallel na itonde nago cyakina mushira nago namusebya sibyo itonde twangire tuyamagara nago namusebya sibyo ngo kuko byagize gute ngo yatsebeje cyangwa ngibiki wapi nina wicare hanze uvuga ibyo wambwiye eh bivuze ngo ikintu turimo hano wowe warabwiye cyane mu mwanya nabarere wowe buretse buretse gato ngena oya wowe urabizi turaje sinagize ubwoba ahubwo ikintu ndi kumva hano wowe ibyo bintu wabwiye buretse niba arabimbwiye warabimbwiye ndavuze mu kiganiro ngo tumuhamagare ubivuge ngo yitabye yitabye Jackie Buretse Aha Shira mikoro Nago yasinze nago Jackie yasinze Ngwena ngwena uvugire hano we muti Singe wakuzanya imihanda cyo kuri kigaye niyo kiganiro cy'amera taramenya kwambara Ndabesha ya sheke atruwa sora yotiri haya bantu mudafite discipline babatumira gute mu kiganiro abantu badafite discipline gute gure n'ambara giye kuba hagati yawo nuyu reka twumve ibyo Jackie dusobanurira sobanura ya sheke barayotiri akabyo nkubaza ni yego cyangwa ni hoye ni yego cyangwa hoye ngo nakintu ngo mfite aya avuze ko amusabye arakwima nge nabyumvise yaramusabye arakwima musabye nkane buretse gato bishoboka ko beef mufitanye itonde ejo bundi content nakoranye na Isiaka urikumva ejo bundi nakoranye na Isiaka ikiganiro arangije arambwira ngo urikumva ngo Isiaka ngarwaye ngo Jackie ngarwaye sida ngo yamurangiye ko apeze ibiki n'ibiki Niba yarabonye yuko mu kiganiro uri ukabigenza ngo nane gatara agariwe nagariwe nagariwe cyo sare oya uyo ni umugabo tonde tubanze duhamagare Jackie cyo mu minute muzano n'umuntu ari kumwe oya
Mufitanye amabanga menshi wowe na Jack. Isi yakagaruka. Urumva irubavu. Iby'urubavu nabyo twari tuzi. Ariko bijemo. Ibyo gitanye nabyo twari tuzi n'ubu turabimenye. Garuka nge nyeneye kayifata. Urikumva? Bete turebe. Koko ara wavu ngo mwarayo namajoro nabyo tuza ko turabimenye. Turabimenye. Nimba mwara nagize na selection yo turabimenya. Kani ngari umugabo wa Fatuma bakoze ivi na ivi bica mu myanya ndanga gaciro none batangiye gushwana turabimenye ariko akwita oya amatsatsiyaka isiyaka isiyaka mvuga rero dukomeze ibyo twa turimo ndese aya isiya ngwino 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 eh isiya ngwino hano nkubaza kabazo kamwe aje nakubaza ngo dukorane ngira ngo ni ibintu byanya byo biri serio kumbe sibyo mani Jackie simukinya na n'ikintu musani kina kimwe rukumva ariko nanone wapi kabisa dukomeze iriho nacyo naza tari kwafata none yego eh Jackie isiyaka sibyo ejo bundi twakoranye ikiganiro arabimbwira sibyo urabizi ukuntu njye nawe duhora dushwana abimbwiye ngira ngo afitiye n'ibimenyetso n'iki sibyo nanjye ndangije ndabivuga noneho uri kumva na hantu twahuriye njye na Jackie ngo tubivugane uri kunyumva ikiganiro kirahari uri kumva rato Jackie none njyewe nkoze ikiganiro na Isiyaka araha souvenir arabimbaza nanjye mitavuga ngo reka mpamagare Isiyaka arahangaha niwe wabimbwiye ni nawe ufitiye ibimenyetso uri kumva ngo asinye sheke ngo igikondo igisenyi y'ibihumbi 300 ngo umugabo ngo musanga ngo muri rabamba gisenyi ngo umugabo gasanga ngo waduye sida ngo arakwambura ngo aguha veni ariko Jackie aratubwiye ngo niwe wakuzamuye ngo niwe watumye imenyekana ngo mu bintu byose nsobanurira haya haya yego dekana nawe ukuru gifta choga tanaza ajya akarenga mukuna sa none se ikibaza cyaba ari amafaranga cyangwa we namwapfuye wenda ukuntu yabatekeye ukuntu yabameze yakubye yakubye nacyo wenda ibyo twabashe kumva twabyumvise Isiyaka nawe ushaka kubeshya gute uri kuvuga ngo Jack arwaye sida nta kimenyetso nganyereka ikimenyetso reka tudusesengura kuri ibi ngibi aha ukurikije uko wumvishije inkuru ukurikije nuko wumvishije ku mpande zombi ibyo uri kubyumva gute wowe mani reka nkubwire sibyo tureke ko nirirwa nserera Jackie turaha duserera ibiki n'ibike sibyo ariko njye simvugira nyiramivumbi kumuvumba sibyo simvugira nyiramivumbi kumuvumba Isiyaka niba ushaka kumuriraho hiti mu bigori sibyo niba ushaka kugira gute no kumusebya yarakwimye ikintu zakiwe I don't give a shit. Bivuga uko bibona man. Nanjye nagutse. None se bretse nkubaze. Aba bantu buriya ari jumu nagira harenga. Ari Jackie naribi. Ari Isiyaka naribi. Yego. Ariko nanone ikintu ndi kwibaza. Noza Jackie aravuga ati ngiye Isiyaka yaranyatse. Ndamwima. Mana kajya kumwesha ngo rwaye sida. Ariko nanone uretse. Wa gute wasaba ngakwima ukajya kuvuga ngo rwaye sida. Wa egera hano. Ukajya kuvuga ngo rwaye sida.
egera hano oya nako nge ibyo nako byaje kuri urwego oya weka tuvese oya nako mujyaga nako nabanze cyane nako yancika nako yancika nako yancika ukatinzokatinzokatinz nese Aisha umva mubwire urumva isi yaka nitwe turi hano twenyine ukeka ku isi yaka impamvu wenda yakubwiye ibyo ngibyo arukubera iki kuko unde warabihakana kandi wamenya ngo uri mukuri nindi kugira ngo atwike nanese nanone isi yaka ni umuntu wo gutwikira kuri Jack tuvugisha kuri kuko isi yaka ino mihanda yigezamo cyange ndamuzi najyaga muhamagara kera mubona muri za gitumo wenda no gushaka content iki sibyo simbizi no gushaka ama prank asekeje hano hanze buretse nkubwire hano hanze arabastari benshi sibyo benshi kabisa bafite izina ubu isi yaka ku rwego ariho no kurutumuzi no kugenda atwikira kuri Jack usaka ko muri trend bya danje ko Jack abihakanye se kandi isi yaka arabinyibwiye ahubwo nge nawe twakibashije ngo nabandi buri isi yaka nkoresheje na Jack barapfiki oya nubwo Jack nubwo Jack yamwatsinze nubwo Jack buretse ngana na Jack Urikumva? Semuranga nako mwanga. Ariko nanone niyo twa twanga. Weka ngo bazo gato suvenir. Itonde. Niyo na Jack ngiye twa twangana sibyo? Ntago namubona ari mu maza amazi ariko murengera ngo munyureho. Ni umukobwa mugenzi wawe. Cyangwa nayo nago yambona ari ndi kurengerwa ngo nyireho mana. Ura bife. Ubusesenguzi bwawe. Ukurikije uko mvishije impande zombi. Buriya rero baravuga ngo baravuga ngo umuntu ni mugari. Yego. Ikindi kandi twebwe uko turi hano aho bahure ni tuhaze. Yego. Yaba isiyaka yaba Jack. Ibyo bavuga by'igisenyi bijya kuba waruhari. Urabizi nimbara muzamuye kandi shaka yabyivuye shaka nimbara kubwira ibyo akubwira aho abikubwira ibyo uko byagenze mbere warumwe ya nabinyibwire mu kiganiro aha bafite rero aho bahuye ndavuga rero nzabibaza Jack niyo mpamvu mise mvuga mu mpamagarire Jack none sio najya nkora sinye nivanga muri gahunda z'abantu ariko mbivuga bitewe nuko nabyumvise nyenca kumva ibintu nka byanariza muri mbabaje nyibaza nyiracyo niba shaka yarambiye ngo Jacky ngo yakoze gutya na gutya ngo arwaye sida sibyo sibyo kandi kindi ngiye na Jacky twangana nahantu nahera musebya urukumva ntarabona ikiganiro atarana binyibwiye okay aka kanya uri okay ngiye na ruhande ndiho sibyo nimba nimba shaka afite ibyakubwiye na Jacky akagira ibyakubwira uhera hehe wemi wumvira Jacky cyangwa se wizera Jacky kugiti zeri siyaka Nana umuntu wenda wasangana isi yakari mukuri nta muntu n'uyu numwe ndumva niba ntarabona ibisubizo bya Jacky cyangwa mu mani bya isi yaka niyo mpamvu iki kiganiro nagikoze aba bantu rero urumva tibre ufite ahubwo ufite no rugamba urumva uzi kintu kizakora uzamagara isi yaka umutereka amagara Jacky umutereka undi undi no basobanura abantu bareke ko ba challenge nka cyako ba curika ba bacurika bavuga ati bundi ibintu mwabwi Aisha imeze bite ese nibyo asibye twahurira ubavuri wese ashinzu ndi naho ibyo kuvuga ngo ngo baransabye ndakwima undetse sinagusaba ubwo turumva twende bara 300 ehe ngo 300 ngo bamuha ibihumbi 50 bavuganye 15 Nabyo bazabimbwira. Ikanako tugiye dusa nkaho tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu muri rusange. Wo ukurikije uko mvishije ikiganiro, sibyo? Wo urambwiye ati nyamara usha gusanga Aisha barimo baramubeshyera mini ntuze Jack barimo baramubeshyera gutya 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 ariko nubwa mbere numvishije uri kuvuganira Jack. Nti abatangiye kubikamo ubwo. Ntabwo bayambitsemo pe. Sibyo? Ariko isobanu waguhaye wabyumvishije. Yego. Yego. Man Tibre, nange ndu umuntu man. Sibyo? Ndu umuntu pe. Jacky nago mwanga hamwe na nabona bare kumwica ngo ngende wapi nawe ntago anyanga kuryabo nabari kumubitanga gende sibyo wapi ndakeka nyine atari ko bimeze to ariko nanone man shaka arabimbwiye mu kiganiro mbifata birawo gutyo nurira ku nkuru z'uko Jacky tunangana iki ndamusebye iki Ariko none iki kiganiro nagiteguye ngo isi yaka namwizani hano ngavugisha ukuri nanye mvugisha ukuri yego none urangije noneho uhita ukora gacyuhamagara Jacky Jacky anyihereye ukuri noneho ndashaka kutuzahura turaba isi yaka Jacky nanjye uzahamagara Jacky na isi yaka ubashyire hari ubabaza ibyo bintu so rero man sibyo niba Jacky atarwaye sida Imana inashimwe cyane. Sibyo? Byaba ari na byiza pe.
Urikumva? Icyo giye tuba tuzanagura n'ama test tukamupima. Yego. Uri kamera. Nanje test nzazigura mbifite mu mutwe wanje test nzazigura. Yego. Urikumva? Nidusange Jack ari muzima. Isi yakazahita zima. Nge nitsanga Jack ari muzima, isi yakazahita zima. Kabisa uko niko kuri. Kuberanje. Yes, ngira ngo dushaka twita tugana no kumusozo w'ikiganda ko gira ubutumwa bahereza uba promise nze ko ibyo bintu ugomba kuzabikora. Nzabikora. Jack ampaye ukuri kwiwe ndamwanga ariko sinkeneye man. Ntabwo nyine namusanga mu bese ngundi ko kumufasha. Kandi kindi numukobwa mugenzi wanjye anyara yicaye aronsa iki nkuko na nyina konza. So Yes, ngira ngo mwamaze kumva neza uyu nguyu banamwe. Mwanga mwukari man, nago mwanga mwukari. No umuntu ni mugari bro. Ntabwo mwanga cyane kuryo nasanga bagiye kumwica ngo ndeke kwitambika wapi. Ariko rero impamvu uzingo nago nasanga bari kumwica ngo ndeke kwitambika sibyo? Ni ingiye. Numvise ko isiyaka yari kumusebya. Nkaba ndi kumuvuganira. Nubwa mbere. Wamusabye ngo ituru iki? Nubwa mbere mubonye mvuganira Jack. Sibyo? Yego. Ntabwo muzi impamvu muvuganiye. Ntabwo ndi inshuti nawe. Ntabwo bifuzanye nawe zavuyeho ariko siyaka nubujaje. Okay. Sawa ngira ngo bizarangira maje kwipimira Jackman mbirebye gutyo. Yes. Urakoze cyane ngira ngo uyu nguyu ni Aisha wanyu tuba twazanye kugira ngo duherize ukuri kose kugiye kuri Moneza cyane gatanu kuri gatanu. Mina yito wa T bless the birthday sakasa mutwe ntwa ya Rwanda. Bakwita ngo iki wowe? Eh? Ariko na urakasa mutwe. Queen of the beach akasa mutwe mumbona gute. Akasa mutwe dakora hehe. Babona utoroke. Adamu wa Kigali magazine mumbona mutwe. Uri kumva ko uyu nguyu ni Queen of the beach akasa mutwe bamwita Aisha wa Kigali magazine. Ciao ciao.